Ekaze bakunzi be muri ngamateka TV tubahaye ikaze makuru yaranze icyumweru nge kuri mikro za muri ngamateka TV ni Daudi. Imurenge muri rusange ikibazo cy'umutekano kiracyari ingorabahizi aho abaturage ubwinyagamburiro no gukora ingendo zabo zisanzwe zigikomeje kuba ibikibazo. Delegasiyo ya gisirikare yoherejwe mu gihugu cya Uganda ikaba yaramaze icyumweru aho bivuga ko barimo biga ku bibazo bitandukanye tugenda tugarukaho makuru yacu yaranze icyumweru. Akazi rero abadukurikirana kuva hatandukanye tubahaye ikaze. Ku minsi 15 y'ukwezi kwa munani umwaka w'2020 muri Madegu cyangwa hano muri Minembwe hagati muri Centre hari ni poshoni ijoro ubwo humvikanye urufaya rw'amasasu aherereye abasirikare ba leta cyangwa ba FARDC, ariko amakuru yandi yaje gutangwa nuko habayeho kwikanga kw'abasirikare bakarasa ayo masasu ariko nta mwanzi wari winjiye muri ako gace ka Madegu. Bivugwa ko bwa uburyo bumwe bwo kwikanga bwabo basirikare byatumye barasa ayo masasu mu ijoro ryo ku minsi 15 y'ukwezi kwa munani umwaka w'2020. Ikibazo cy'umutekano kiracyakomeje kuba ingorabahizi hano muri Minembwe ndetse n'utundi turere duhererimo abanyamurenge, aho nanone abaturage bakiri muri twa duce barimo dusa n'uturimo umutekano muke, ariko ibibazo by'ingendo ziva aho baherereye bikaba bikiri ikibazo kugeza amaginga y'abaturage batarabona bwa bwigenge cyangwa bwa burenganzira bwo gukora ingendo zabo zisanzwe. Amarembo atandukanye cyane cyane mu nkengero za Minembwe ndetse n'utundi duce turacyarimo abanzi, turacyagaragaramo abanzi uko bukeye n'uko bwije. Ikindi kibazo kijanye n'umutekano kandi inka zikomeje gupfa uko bukeye n'uko bwije, zirasigaye zitarinyazwe cyangwa zitafuye kubera ikibazo cy'iki n'izuba riri muri Minembwe n'ahandi hatandukanye hakibarizwa abanyamurenge, kubera ko amahirwe abungeri bagiraga cyangwa aborozi b'inka bagiraga yo gusohora inka yo kuja kuzishakira ubwatsi ayo mahirwe yamaze gukurwaho ndetse inka zasigaye zitanyazwe zikaba zikomeje gupfa uko bukeye n'uko bwije, ndore ko n'amasoko cyangwa imiguro igurisha inka ubu bitakiriho kubera impamvu z'umutekano muke n'intambara zibasiye abo mu bwoko bw'abanyamurenge n'iyicwa ry'abaturage b'inzira karengane. Abaguraga inka cyangwa inka zajyaga mu yandi masoko bikaba byarahagaze kubera impamvu z'izo ntambara n'umutekano muke ukomeje kurangwa hano mu gace k'imurenge. Iri yinga ryose rishize byibuze nta munyamurenge wiciwe mu gitero cyangwa ushobora kuba waraguye muri ambushi, ndore ko byibuze hari habaye nk'agahenge k'iminsi mike nta mirwano yongera kubura cyangwa ngo babe batega abaturage baraswe n'ubwo umutekano ukiri muke cyane, ariko iyi nga rishize nta munyamurenge byibuze warasiwe mu gitero cyangwa waguye muri ambushi cyangwa wishwe cyangwa afashwe mu bundi buryo ubwicanyi bugenda bukorerwa abanyamurenge butandukanye hano muri gakondo y'umurenge mu turere dutandukanye tukibarizwamo abanyamurenge. Delegasiyo y'igisirikare cya Congo ku minsi 20 y'ukwezi kwa munani mwaka w'2020 yerekeje mu gihugu cya Uganda ku bibazo by'umutekano biri muri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru, aho intambara zikomeje kwibasira abaturage batandukanye. Iyi delegasiyo bikaba bivugwa ko byibuze bamaze iyinga cyangwa icyumweru muri icyo gihugu cya Uganda. Iyi delegasiyo rero ikaba yariyobowe n'umujenerale ndetse n'abakoloneli babiri bari baherekejejwe n'izindi ntumwa, aho bivugwa ko babonanye n'abanyepolitiki batandukanye mu gihugu cya Uganda ndetse n'abajenerale batandukanye. Bivugwa ko na Perezida Yoweri Kaguta Museveni yitabiriye iyo nama umunsi umwe inama byibuze bagiye babonana n'abatandukanye mu gihe cy'iyinga ryose cyangwa icyumweru cyose. Izo nama zirangiye cyangwa iyo delegasiyo irangije ibiganiro inama z'abatwaye iyo minsi berekeje
mu gace ka cyaka cyangwa mu nkambi ya cyaka abarizwa impunzi z'abakongomani ninshi cyane cyane ahiganjemo impunzi z'abava mu bwoko bw'abanyamurenge ariko ugo rugendo urwo ruzinduko berekeza muri iyo nkambi rukaba rwaratunguye abantu aho bamwe bagenda bavuga ko muri iyo nkambi batabimenyeshejwe abandi akaba aribo babimenya uru rugendo rero hari icyo bagiye bibandaho mu gihe bageze muri iyo nkambi ya cyaka Iyo delegasiyo rero ikimara kugera muri cyaka cyangwa muri iyo nkambi ya cyaka aho bakoresheje indege ya kajugujugu ya gisirikare icya mbere babajije rero babwiye abaturage mu mwanya mugufi bahamaze mugufi cyane babwiye abaturage ko bamenye amakuru ko hari trainings cyangwa imyitozo y'abasore bakorera imyitozo aho ndetse bakaja kwifatanya n'abagenzi babo mu kurwana urugamba cyangwa intambara ziri kubera muri Kivu zombi Kivu y'amajepfo na Kivu y'amajyaruguru aho abaturage rero bababwiye ko nta training zikoraho ahubwo hari abasore bagenda biga ibindi bijyanye na karate bigaragara ko ababahaye makuru wenda bari bashingiye kuri abo basore bagenda biga masaha mu gatondo abandi bakora tize zitandukanye cyangwa imyitozo ngororamubiri yindi itandukanye abo basirikare cyangwa iyo delegasiyo ikaba yaraje ifite amakuru simusiga amakuru agaragaza ko byibuze ari amahugurwa training zikorera muri ako gace ndetse zikaba zajya kwifatanya n'abandi birwanaho muri utwo turere cyangwa muri utwo duce ikindi bagarutseho cyangwa bakozeho ni ikibazo cyo gucyura impunzi bavuze ko impunzi cyangwa abasore aho kugenda bashukwa cyangwa ngo bagende uko bishakiye hari uburyo bumwe n'ubundi bwiza nubwo imirwano cyangwa intambara n'umutekano muke bikiri mu gihugu cya Congo mu duce dutandukanye ariko bavuga ko hari uduce tukirimo umutekano turimo umutekano ndetse abifuza gutaha babinyuza mu muco bagakorana na UN kugira ngo ibacure batahe mu gihugu cya Congo ese Congo ifite ubushobozi bwo kwakira umunyamurenge cyangwa ifite ubushobozi bwo kwakira umunyamasisi nibyo tushobora kwibaza ikiganiro ora kuzagarukaho hanyuma tukumva ko ubu buzima bushoboka cyangwa Kongo igeze mu rwego rwo kwakira impunzi dore ko nabasigaye batahunze bakiri mu buzima bwo kwicwa ndetse n'ubuzima bwo gutotezwa mu buryo bumwe n'ubundi Uganda rero ni igihugu gipakanye na Kongo mu buryo bwinshi cyane cyane muri Kivu y'amajyaruguru niho umupaka wa Uganda na Kongo ipakaniye Uganda kandi iri mu bihugu cyangwa ni igihugu kimwe gifite abanyekongo benshi bakomoka mu bwoko bw'abatutsi biganje muri ako gace ndetse kugana mu gihugu cya Kongo bikaba biborohera ikindi kandi Uganda ifite bamwe mu basirikare bahoze araba M23 cyangwa M23 izi ni imbaraga nanone umunsi ku munsi igisirikare cya Congo abanyepolitiki ba Congo bagenda bikanga bakumva ko izi mbaraga zishobora kuzababangamira igice cyose kubera ko ni imbaraga zitagiye kure yaho bifuza kubera ko ni imbaraga zishobora kuba zatanga umusanzu wo gutabara igice cyose niyo mpamvu iki kiganiro n'iyi delegasiyo yoherejwe mu gihugu cya Uganda mu rwego rwo gushaka ubufatanye n'inzego za politiki ndetse n'inzego za gisirikare mu shakira hamwe imbaraga z'umutekano cyangwa kubumbira hamwe imbaraga z'umutekano zibuza izi imbaraga z'abaturage bafite ishyaka ryo kwirwanaho cyangwa ryo kuja gufasha abagenzi babo kwirwanaho mu kuzikumira mu rwego nanone rusa naho rukiri ukubogama mu buryo bumwe n'ubundi kubera ko abaturage rero badatabarwa na leta cyangwa batarengerwa na leta niba ifata ingamba zo kwimira cyangwa zo gukumira imbaraga zishobora kuba zagerageza kwirwanaho cyangwa abaturage bagerageza kwirwanaho no kwirengera no kwitabara ubu ni uburyo bumwe nanone bukiri muri ya nzira yo kurimbura yo kurimbuka mu bunzi bu buryo bumwe n'ubundi twari muri studio za Mangamaseka TV tugenda tugaruka mu bitaramo by'amateka atandukanye ndetse n'amakuru yaranze icumweru atandukanye reka tugane ku musozo bakunzi badukurikirana kuva mu bihugu bitandukanye turabakunda kandi tugenda tubifuriza amahirwe umugisha Yeah.